umukobwa Fina nawe muri ubu butekamutwe aburimo. umwana ufuza ngo mwanganye indirimbo nakoze nizishyiraho bandika ibihangano bitari ibyanjye. Ubu butekamutwe ntabwo ari bwo Surabona dore imboga aravuze ati ndabanza ndeke igihumbi cy'idolari kibanza cyuzure nibwo ngomba kujya kuyabika. Bimenya ntihari kuvuga ngo arabanza yareke ngo igihumbi cy'idolari cyuzure nibwo yabikuza kuri azabikuza kuri telefone. Waba urwaye ukeneye support yo kukuvura hanyuma ukavuga ngo amafaranga uzabikuza ari uko igihumbi cy'idolari cyuzuye. Mu bintu rero byihutirwa ari byo tubwira abantu bajye bamenya ibyo tuvuga n'ibyo tuvuga ariko se babaye bate. Kandi ikindi nabire bavuga ngo imitari imwe arajya kuyikura hanze y'ibitaro kucyo atagiye kuryama kucyo atagiye noneho ngo bamusuzume bamubwire indwara arwaye n'imiti ajye kuryama mu rugo none yo mitajye kuyigura hanze. Ibyo no gusebya hospital biz kubera iki? Kubera yuko ibyo ntibari kubikorera Ikanombe hospital, ntibari kubikorera CHK, ntibari kubikorera Kibagabaga, ntibari kubikorera Muhima hospital, ntibari kubikorera Nyarugenge hospital. Bivuze iki rero? Hari cyatumye bagiriya bati dukora katendo. Abantu batuzuza igihumbi cy'idolari kuri telefone ya Vava ntabwo ava mu bitaro. Bimenyekanye kari pranka, biramenyekanye igihumbi cy'idolari kitabona ariko vayinji yarwaye. Ariko uburwayi bwahise buhinduka pranka y'ibiganiro by'ubucuruzi muri hospitali ya Kibogora. Hari uburyo abantu bagira baca umugani mu Kinyarwanda ngo umubiri ubyara udahatse. Nibyo koko turabyemera, nta utarwara. Kurwara ni indwara idateguza, ariko ibintu bituma kamera isanga umurwayi ku gitanda muri hospitali ibitaro bizi byizewe, ibyo bintu ntaho mbizi. Niyo twahamagara Dr. Sabe Ministri w'ubuzima ntabwo yabitwemerera. Ngira ngo byiburi gushakira ubufasha sheri wanje cyangwa ikiganiro cyangwa sibyo uri gukora wawe akabazo noneho ngwibarize kugira ngo tubone uko dusaba ubufasha. Kandi abamaze kuyatanga yego bamaze gutanga afatika ari kumufasha gusa haracyakenewe nani igihumbi cy'idolari cyaba kirimo. Wishinyagura uvuga gutyo ibyo bya video umuntu ushobora kuri mu bitaro umuntu utumuka burwaye ndi ukaburi muzima. Noneho twizere yuko ibyo kujya Faisal gutabariza amafaranga Faisal byarangiye kuko yakize. Cyakoze igihumbi cy'idolari abapfapfa n'abapfaye ngo bayohereze kugira ngo asohoke mu bitaro. Turagushimiye. Ahubwo uyu public relation hospital ya Kibogora nawe afite ikibazo. Uhamagaye Ministri Sabe Sanzimana ntabwo yakwemera ko muri hospital kamera ziyamo mu barwayi. Impanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe. Yego turi kumwe na Pastor Claude. Pastor hari inkuru maze iminsi mbona yego kuri izi social media y'inshuti yawe. Yego sinzi niba uri umufana we. Inshuti yanjye sinzi niba buriya rero reka baze nkubwire. Hari inshuti, hari ukubona umuntu, hari guhura n'umuntu. Vava dore imbogo n'iki cyawe kuri wowe n'iki kuri wowe? Vava dore imbogo iwanjye arahazi. Rero ngiye kure cyane navuga ko nabeshya ngo simuzi ndamuzi. N'iki kuri wowe n'impamvu nari nagiye ngo ni inshuti yawe nkumva utangiye kurekara. Uri umufana wese? Ndi umufana. Ufana dore imbogo? Umufana warabunze n'umugabo dore ni wowe washinze urugo rwawe menya barabasezeranyije. Bo ntabwo mbizi nigeze numvise ngo numvise ngo habayemo no gutwita ngo habamo ibiki byose ariko ibyo ntabwo mbizi. Urugo rwari rwasenyutse rwa Vava na Dr. M. Mbaza ikikuzanye. Baretse nyine ndakubaza. Urugo rarwunga. None utangiye guhakana ngo si inshuti yawe. Ibyo byose inshuti muragenda ntigusiga wibitse banga ntiribena murasangira ntigucura ibintu nk'ibyo. Rero kimwe muri ibyo niba hari kirimo bari cyumbaza. Icya kabiri inshuti aho kugira ngo yitwerere amakosa wayitwerera amande. Yego ariko urugo rwabo niyo warwunze bazi icyo cyemeye. Mbona ntabwo nunze urugo kuko ntibarashakana. Wunze couple? Ni couple.
biyitaga kari kupura ariko uruhande rumwe hari harimo ubusikama bwo gutwika ibintu nk'ibyo biyitaga gute twarabonye wunga kupura oya tubwira amakuru y'uburyo biyitaga kupura urumva Dr M yavuga ko Dorimbogo ari sheri we ariko Dorimbogo akavuga ati abantu bakavuga bati wa mukobwa uzikoraho ati wa mukobwa nyamara reka tukubwire ntabwo uzi ibyo urimo urakira nabyo inzira urimo ntabwo yizi umunsi wayisobanukiwe uzamenya ko ibyo twakubwiraga byari ukuri yego Pastor Claude wabonye inkuru ya Dorimbogo Vava ko yarwaye se waramusuye Nyamasheke Kibogora kwa muganga waramusuye gusura umurwayi biba mu buryo butandukanye yewe ntabwo nabimenye ko yagiye kwa muganga nabimenye mbibonye muri social media hanyuma mbimenya mu buryo bivugwa mu nkuru zitandukanye mu buryo bumwe cyangwa se ubundi ariko kandi yewe rwose icyo navuga cyo ni kimwe nuko Vava yageze mu bitaro kuri urgence bamupima indwara yararwaye barazivumbura ariko kandi ibindi bikurikiye sinagiye mbimenya no kumenya ko ari mu bitaro Kibogora nabimenye nyuma y'ikiganiro umukobwa umwe yakoze witwa Fina ku Rugendo TV kuki utamusuye nka pastor umukozi w'Imana uzaze tujyaneyo uzamuzaze kuko naguherekeje tuzajyana nyirege nawe watuzanakorera inkuru karwaye ngiye kubeshya uzabeshya oya uzirinde kubeshya uzavuga ukuri ntuzabeshya Ikaze TV Rwanda pastor wadusezeranyije ko mu nkuru zose zije ugerageza gushakamo ugacukumburamo ukuri kuko abantu benshi bari kwibaza aba diaspora bo mu gihugu mbere benshi bari kwibaza Vava ararwaye twabonye video arimo arasezera n'ibitangazamakuru bigiye bikomeye mbona byagiye byandikaho ku burwayi bwa Vava pastor koko Vava ararwaye bo reka turebe duhere ku nkuru imwe yagizwe ndi mu kiganiro i Nyamata kere kusanzeyo abantu benshi bari kubyibazaho ibintu bigiye bitandukanye umwana w'inyamasheke arwaye ate abantu bamuroze mu buhe buryo katurebe abanyarwanda badakunda abantu batera imbere katurebe hari inkuru za views isabon bari kumuziza hit bari kumuziza igikundiro reka duhere hano afite kaduhera ndiye kubona mbona abaganga baje ari benshi uko kundi umuntu ubanza agiye gupfa babaje ari benshi mwana ishobora byose uzamuye ijisho ugize ukuguru urumva ameze uko bahise nyine bamufata ati ni gute umurwayi amera gutya ati nese mutuzaniye umupfungo tumumaze icyo tubona n'undi yarangije gupfa ari abaganga ati mana ishobora byose barahamaganye ari abazungu mbona bari kuvuga mu gifaransa baje birukanka mbona baratugose ari benshi kwa kundi umuntu ubona apfuye nyine abantu bakaza birukanka batabaye urushinge uwa serumu bose bamuhurira hari benshi baramuzenguruka mana ishobora byose Vava arwaye indwara ikomeye cyane irakomeye pe bimeze nabi gusa yambujije ko mbivuga nyine byandi byo kwihagararaho bayumva nta muntu wamenya ibye bura nyine n'imfura ariko birakomeye pe gusa nyine bibaye ngombwa ko mbivuga ariko noneho mana ishobora byose tugeze Kibogora urumva ni iwacu kameme Vava arazwi nyine baramuzi bahageze bari bankubise ati ni gute umuntu amera gutya wari urihe Vava atuzi ko gutya urebye nabi yaduca mu myanya y'intoki baduhitirishije muri agence emergency hanyuma tuhave tugere ahandi tugera ahandi uretse twumva ibyo Vava yatangaje ejo ku rugendo nyine ambulance ni imuzana ntagaruke Kigali uzasabira imbabazi ubona yamugiye kandi nintagarukayo muzamerekeze mwese naribwa cyane ngura imiti yo hanze ihenze ngura mu maforomasi imiti iramenda
kandi bose bangemuriye harimo n'uwo mumama wo hanze mama bebe imana ibumugisha ndarembye cyane rero nabwiraga abafana banjye ukomerewe imana nimfashe ikankiza nzakora ikiganiro kirambuye ntihabaho gutaha kandi nabwo nta kibazo mfitanye n'imana nta n'uwo dufitanye ikibazo kuko mfite uburibwe bwinshi ndokerwa mu bitugu no mu mutwe uboneza igitambaro none ubundi gutega igitambaro kurambura amaso gutya ntabwo byankundiraga ndarebye cyane aha twagiye noneho sasa rero sasa reka tugende twumve izi video utu tuvideo natwo tuvuga iki bayakuraho umuhungu w'inshuti yanjye rero dogita yo muri umwe uvuze ngo mwangaye indirimbo nakoze nizishyiraho bandika ibihangano bitari ibyanjye ngo azajya kuyakura kuri telefone hamaze kuzuraho $1,000 atasubiza ko kandi inyuma ntubishyire papa kare amajwi n'ukumva $1,000 bayakuraho umuhungu w'inshuti yanjye rero dogita yo muri umwe uvuze ngo mwangaye indirimbo nakoze nizishyiraho bandika ibihangano bitari ibyanjye urumva rero ngo bamuteze ibitambaro za nkuru ziba zirimo ziratambuka ni ibitambaro bamushyiraho bitari ibye mu yandi magambo arwaye bakamutega ibitambaro n'ibiki byose bitari ibyiwe mu yandi magambo dore imbogo yakize rero niba yararwaye yakize utu tuvideo turadutambutsa mu biganiro abantu batubone barebe niba koko iyi video yakozwe iri ku Rugendo TV niba harahihuye n'iyi video arimo arakora ngo amafaranga abantu bamwoherereza arabanza areke $1,000 cyuzura abo azabone abone ari bwajya kukibikuza. Ibyo ni amagambo ya Vava dore imbogo yivugiye no ise video sinzi ko nukoheza sutu video tubiri nawe ndatugwa ari wowe rarizo cyane ndatubaha mu kiganiro abantu baratubona barebe ari baravuga ngo natagaruka i Kigali ngo ararembye ngo ameze nabi undi ati sheri wanjye Dr. Yema ati sheri wanjye humura ati komera sheri wanjye ibintu nk'ibyo so bivuze iki rero hari ibintu tugomba gutandukanya eske ibi bintu ni ukuri si ukuri ariko ibintu bigomba gucika pastor uri vice president w'imihanda oya ndi president w'imihanda president nako yareguye yagiye mu bigo ngo ntagazajya gukora ibiganiro ndi president w'imihanda president yahise azamurwa aba president nakugeza ukuri president ibi bintu bimaze gufata urwego kuri social media umuntu aza akavuga ngo ararwaye atarwaye bizarangira gute president w'imihanda reka tubirebe yemu aranyita base sheri wa dore imbogo ebo Dr. M kutitawa prank zibaye nyinshi Dr. M kutitaba prank ko zibaye nyinshi ikibazo gikomeye kanda akanyenyeri nta muntu uzabeshya ngo ararwaye agahita nta muntu utegereje kuzabeshya ngo ararwaye agahita apfa reka turebe Dr. M bari mu kiganiro buriya mise mbyereko Dr. M ariko ibiganiro
bw'amafaranga akenewe kujya hanze. Icyambere uyu mukobwa Fina nawe muri ubu butekamutwe aburimo bwa Vava na Dr M. Fina yavuye i Kigali ajya kurwaza dore imboga icyangugu kubera icyo yagiye kuburwaza icyangugu kandi afite famiye kucyo atasigaye mu rugo akajya kurwaza dore imboga icyangugu agahita ajya mu kiganiro akaza no mu kiganiro ku rugendo. Bivuze iki rero? Ubu busikama bw'ubutekamutwe wa mukobwa utangiye kwigira umutekamutwe we Fina utangiye umva wabyumvise buratse banze wumvise ubu butekamutwe ntabwo ari bwo so wabona dore imboga aravuze ati ndabanza ndeke igihumbi cy'idolari kibanza cyuzure nibwo ngomba kujya kuyabikuza. Ako iyi video yafashwe n'umuganga yafashwe n'umuti ntabwo tubizi kwa muganga haba abantu benshi arimo arabyina haba abakirina haba abapranto babakirina bakora amasuku haba abantu batandukanye haba kwa muganga ubu bavuga ngo ninde wafashe video wowe yafashwe n'umuntu ubwo ntiyarabizi ntabyo yarazi nyine kuko yaza kubimenya ntihari kuvuga ngo arabanza yareke ngo igihumbi cy'idolari cyuzuye nibwo yabikuza kuri azabikuza kuri telefone. Urabyumva neza? Waba urwaye ukeneye support yo kukuvura hanyuma ukavuga ngo amafaranga uzabikuza ari uko igihumbi cy'idolari cyuzuye. Twe tubwizanye ukuri ukeneye kuvurwa mu bintu rero byihutirwa ari byo tubwira abantu bajye bamenya ibyo tuvuga n'ibyo tuvuga ariko se babaye bate kandi urababwira ntibumve uzasabira kuzana igiti yemwe babwirwa nimwumva mutega amatwi mbabwire ahari ubutumwa. Urabizi neza Jebusi na Oliver i Masaka bakoze agatwiko ati madamu rero ugomba kuvuga ko ari umudamu w'umudiaspora waje ari hano muri Kigali yaje njyana muri hoteli imwe twibereye muri apartment twiryohe tumerewe neza nagutaye ujye kuri kamera urire amarira boroge uruboroge amarira manuke umubabaro n'agahinda byose bizi wabyumvise neza. Hanyuma aba diaspora bazagira imbabazi bakohereza amafaranga hanyuma noneho twibonera amafaranga ibyo bicucu sonjiji z'aba diaspora zitagira ubwenge zitazi uwapfuye n'uwapfushije zitazi urwaye n'urwaje zohereza amafaranga twirire. Ibi rero n'ibindi mo ndabibona nk'ibi ngibi bya Kibogora ibya Vava nabo bashaka kurya injiji z'aba diaspora kabamagarine Paul ugendo wakoresheje ikiganirisho mu bwani video mfite urayifite ase abanyamakuru babakosha ibiganiro ntabwo bashobora kuba birimo abanyamakuru ni bashobora kuba birimo abanyamakuru babishakira views ni views gusa muri plank ntabwo bashobora kuba bari mu bayiteguye we navuga ati tubikore gutya kugira bigende gutya technique diru nyine bana baba barimo shimangira ko bashobora kuba nabo babizi muri gahunda technique reka tubirebe tubaze Nepo umuntu wasize ari gupfa ejo asezera ariko baka igihumbi n'ikituzura atari bubikuze nta nubwo ari buve mu bitaro none ntabwo ari buve indwara imwe iragira avuga ati hari yindi yadutse igihumbi cy'idolari y'ikituzura bava ntabibuke ni igihumbi cy'idolari abantu batuzuza igihumbi cy'idolari kuri telefone ya Vava ntabwo ava mu bitaro none video nibayibonye video nibayirebe bayitegereza ne mutuzuza igihumbi cy'idolari cyangwa kirenge ntabwo dore imboga ari buve muri hospitali none wari duri imiti zimanuke ku bwinshi bitari ibyo aravuga ati bicurane nabyo bimereye nabi ati kandi simva avuga ati umutima ndumva nawe udatera neza ati simva oya ntabwo hari uburyo abantu bashaka n'uburyo abantu batayashaka bimenyekanye kari puranka biramenyekanye igihumbi cy'idolari kitabona ariko uyu mwana afite ubwenge yasoma by the way ajya ngo dore imbogo ntiyize ariko abantu bepfiriya ubundi ibyago bya bamwe nibyo byishimo by'abandi abashisi byemewe kubivuga abashi hari ikibazo kuvuga ngo abashise kandi n'uyu mukobwa Fina yarabivuze cyane po cyanze kunyitaba ariko abashi ngo bakunda amafaranga
oya uriwe ntabwo ndiwe umuntu abaturuka ibushi basheke rusizi ariko mu Rwanda ntabwo urumva ibi bintu uko mbibona bifashe indi ntera kandi bifashe intera itari nziza ese pasi tuvuga ko dore imbogo nawe ari umutekamutwe tumushyira mu kanitabe nepa yesi Ivani yes pastor uremewe ndi mu kiganiro rero aha mu kiganiro ndi mu kiganiro nakura icyakasamutwe uri kugikorana nande byawe byambere nibona gikorana n'impanuro TV yego nepo ejo ku munsi w'ejo tariki ya 16 wari mu kare ka Nyamasheke muri hospitali ya Kibogora aho wari wagiye gusura umwe mu byamamare Vavajuru uwo bita bakunda kwita dore imbogo nyuma yaho ejo twabonye ikiganiro Dr M avuga atameze nabi ndatabaza isi yose nyamuneka mugerageze ku buryo ati none yansabye ko agomba kuva muri hospitali Kibogora ko agomba kujya muri Faisal we uko nabo numvise ijwi ryawe wamubazaga wabonaga meza ate amaso yawe kuko uri umwana wo mu batambye abana bo mu batambye muvuga neza mugira ngo aleluya amina kuno bimeze rero wenda ikibazo numvise ushaka kumbaza nyine uko namubonye uko ameze yego ese kubera ko uko n'ubundi target ndi kuyumva ufite urabizi ukuntu bimeze nari ndi mu muhanda ko naje turavugana mbere na mbere ikiganiro wabonye wowe uri kuvuga ngo ni kimwe wabonye cyasohotse mbere yuko ubona ikiganiro cyasohotse cy'uriya mukobwa yego rero ukuntu byagenze ngengerayo ku bitaro nagezeyo nsanga arwaye ndetse ko akunda abaganga bazenguruka sare yose irimo abantu bari kubasuzuma mu gitondo bamenye ko baraye bari kubongera imiti bari kubasezerera rero ibyo ngibyo kuko ntabwo wabikora harimo abarwaza kereka wa muntu udashobora kwisobanurira umuganga ibyo urwaye cyangwa kumubwira uko uri kwiyumva yego rero biba ngombwa ko twebwe twari turimo n'abandi barimo barwaje abandi bantu bisanzwe basohoka mu gihe bari basohotse rero ngewe ko uriya musheri uriya mukobwa ngewe twagiye gukorana ikiganiro hanze Dr M yego kuko mu by'ukuri ngiye ntabwo nagiye kumusura ngiye kumukoresha ikiganiro nagiye kumusura ngiye kureba uko ubuzima bwe bumeze nk'umuntu twari dusanzwe tumaranye igihe kuri ino mihanda yego menye ese ko numva inkuru nyinshi zitandukanye ubundi ararwaye koko ararwaye ntarwaye yitabe bambwira ko impamvu atari kwitaba ari uko atameze neza adashoboye kuvuga ntabwo yari ameze neza ntiyarashoboye kuvuga mbere nyine ko bavuga mbere muhamagara bakambwira ariko ngezeyo nagezeyo usanga wenda afite akabaragamo gato yego ariko nabwo atari kuvuga telefone atari ifite telefone ifitwe n'undi mukobwa wo kwa se wabo wando bita ngo muri Kanjongo niba ari Kanjongo niba ni nawe n'ubu ngubu ni nawe umuriho n'ubu ni nawe uyu ngubu arwaje n'abantu batatu arwajwe na mama we n'undi murwaje n'undi mukobwa bavukana mu nda ufite n'ikibazo cy'ijisho rimwe afite ijisho rimwe yego nawe ubwe umurwaje nawe urumva ko nawe mu by'ukuri ntabwo ameze neza ariko icyo ntabwo ari ikibazo cyakomeza ibintu muri rusange yego wowe icyo bashaka kumbaza rero ni ukubaza niba arwaye kuko mu by'ukuri ararwaye ndetse anarembye kuri video mwabonye ariko uvuza induru wavuga ngo muzasezera abantu bameze gutya na gutya urumva abantu babibonye ngiye ntangazwa no kubona hari umuntu ufite umubiri nawe ariko uravuga ngo ni ukwigisha oya ntabwo ari ukugira bwana Nepo urabizi ntabwo twajya muri byinshi wowe kandi tukuziho nk'umuntu udashobora kubeshya kuko uri umwana w'umutambyi ariko kuri aka kanya vugira ngo akasamutwe oya ntabwo nabivuga n'ibyo byano badakijijwe kandi nanjye wambwiye ngo ninkumvugire haleluya nkahita mvuga haleluya vuga ngo vuga ukuri reka mvuge ngo vuga ukuri aha muri aka kanya tugize gutya tubona video iturutse muri hospitali ya Kibogora dore imbogo yicaye ku gitanda ari kumwe n'abandi ba mama sinzi wamufataga uwo ari we video isohotse ivuga ngo amafaranga barimo baranyohereza yose sinshobora kuyabikuza atari munsi y'igihumbi cy'idolari kituzuye sinzayabikuza amafaranga yanjye yego wabyumvise
uyu muntu uvuga ko adashobora kubikuza amafaranga yiwe abantu barimo baramwohereza ataruzira igihumbi cy'idolari wabivugaho iki wabifata ute wavuga ko arwaye ate wigeze urwara rimwe ujya mu bitaro nararwaye si rimwe si kabiri si gatatu ariko ijambo rivuga ngo amafaranga yanjye abantu barimo baranyohereza sinshobora kuyabikuza ataruzura igihumbi cy'idolari sinzajya kuyabikuza none se hopitali ya Kibogora kitagira za riya kitagira za wesiteni kitagira za ki azajya kuyabikuza ntazajya kuyabikuza ku ntuze tubwizanye ukuri wenda ariko amaze gusubiza kubaze nkubwira impamvu nari nkwaje ko utigeze urwara oya kurwara nta utarwara kandi mu biganiro byose umunsi warwaye ujya mu bitaro muri hanga no kwa nyiza ntabwo turi bwumvikane neza muraje byumvamo gake ubwo urwaye ujya mu bitaro bakakwakira wari urembye kuri Rigence bagusezerera wabwiye muganga umusezerera ubwira ngo bye nitende cyangwa wari umaze koroherwa muganga umusezerero umaze koroherwa nawe ubwa hari umurwayi uvuga ati ndumva namaze koroherwa ngiye mu rugo kurwara mugiye mu rugo mfata imiti hari n'igihe muganga akubwira ati ndabona wagize muganga akagusezerera ariko we yivugiye ati mu gihe narabona igihumbi cy'idolari kuri telefone yanjye sinzajya kuyabikuza ibyo ndabyumva reka tureke tunamaguru amaze ari gusobanurira ubundi tugaruke ku kibazo kivuga ngo iyo ugiye kwa muganga buri gihe uhora uryamye urwaye umeze nabi cyane ikibazo urumva uburyo mwamukoresheje ikiganiro ejo yararyamye atabasha kuvuga ibitambaro mu maso mikoro y'umugozi imuri ku munwa avuga ati nepo usezerere abanyakigali ati nugera ikindi ntabasha kugaruka i Kigali muzabasezerere Imana nasabye Imana imbabazi Imana yarambabariye ni Imana umwami wanjye ibintu nk'ibyo ati ndagiye simeze neza ahinda umushyitsi umugabo witwa Dr. Emati byahindutse noneho yasabye ko yajya kuvurizwa muri Faisal none tubonye avuga ati igihumbi cy'idolari kituzuye sinzajya kuyabikuza igihumbi cy'idolari kituzuye rero mbabwire rero yashobora kuba ndwaye pastor wowe ukanyohereza amafaranga kwa muganga yego nakubwiye ukambwira ngo ese ko nakoresha amafaranga warayabonye nkubwira ngo yewe ariko naza kuganira n'abantu kubera n'ibyishimo mfite byo ko abantu bari kumfasha ndetse urabizi ukuntu ashyuha cyane mu mutwe urumva ari ukuntu ashaka kubona nk'ibintu bikamutungura we noneho bagakoresha inkuru avuga ngo niyo ataba igihumbi sinzayabikuza nibyo mbere na mbere tubanze tureba impamvu bivuze ko atazabikuza ni iyi niyo mpamvu niyo dushaka kumenya impamvu ihari ya mbere banza umenye ese uzi impamvu mama wa vava mama buriya mukuru atamurwaje mu bitaro yego ese uzi impamvu adashobora kumuraraho kandi ari mama we umwana wari urembeye mu bitaro araravuze induru adashobora kwitaba umutwe umurya kuri yararwaye ibihaha ese mwabanje mugategereza bakamunyuza muri radiyo mukamenya icyo arwaye kuko mu by'ukuri umuntu ntabwo yarwara igifunga arembe kuri yavuze induru nepo rero buriya iyo umuntu abantu batabara umuntu uri mu kaga batabara umuntu utamerewe neza ukeneye imiti ukeneye guca mu cyuma n'amafaranga ukeneye ibintu nk'ibyo ariko iyo avuze ati ntabwo nzigera nyabikuza igihumbi cy'idolari kitaruzuye bivuze ngo ntabwo yakeneye basi reka tureke gushaka iby'amafaranga muri views n'ibiki ahubwo tugire n'ubumuntu kubera iki mwatinze ku cyo yavuze ngo ntago azava mu bitaro atabikuje igihumbi cy'idolari ahubwo mutishimiye ko yakize nuko birimo biravuga ko ari prank wari wabona prank bakora mu bitaro public relation y'ibitaro akaza akavuga ngo ni mukore ikiganiro wenda areba ko yabona ubufasha cyangwa se amufasha kwishyura imiti kuko mu by'ukuri we mu bitaro ntabwo ashobora kwishyura ibitaro kuko amafaranga afite ntabwo yakwishyura ibitaro kuko imiti bayigura hanze ku farumasi y'ibitaro ku murongo wa telefone ejo nagiranye ikiganiro n'umuyobozi w'ibitaro Dr. Bernard niwe muyobozi mukuru akaba deje w'ibitaro bya Kibogora ntabwo twagiye kuri kamera yarambwiye ati kuri kamera ntabwo bishoboka yarambwiye ati ahangaha dufite ubuvuzi bushoboka iyo bidakunze dutransfera kuri hopitali y'ibitaro bya CHB i Butare cyangwa se transfer yacu ikajya CHK aravuga ati rero nta transfer yaburiye hano nta n'ubushobozi twabuze bwatuma twamwohereza ahandi hantu atari ibindi byo twamubaza tutamubaza tutagize nibanga ry'akazi ibyo twarabivuganye nawe ikindi afite mituweli ishobora kumusapotinga ibyo ngibyo bisapotingwa na mituweli none se ne pokoko ibyo bintu gute ni gute umuntu yajya yari akavuga ese ko mutashyizeho nimero kandi yatabazaga
rimwe ririho neza nuko utarajya muri distribution wenda ushaka Nepfo reka tugushimire. yabivuze umva nkubwire pastor Yego. wenda mu by'ukuri umunyamakuru muri kumwe ninde Ni Damuri Impanuro TV niyo turi kumwe. azabanze wenda amenye amabwiriza cyangwa se ethics ziranga itangazamakuru ubundi kireza no gukora inkuru usengura inkuru utagiye kuri tele aho ukaza ukavuga ngo ibyo wumvise ngo numvise ngo ahubwo yarakwiriye kugera akava mu isi koko ko ndi kubona uyu muntu ari gukora inkuru avuga ngo ndi muzima ngo amafaranga yacu Twebwe dufite video Vava ari muzima. ese ko mwamukoresha ibiganiro byinshi wowe Damuri cyangwa wowe Pastor Claude Yego. kutagerageje kuba wamwohereje 5,000 bimufasha kuba yarwara mu bitaro Ubwirwa n'iki niba ntaramwohereje 5 se. ari twabonye ko we plaque ngo yadusubije Urumva icyambere mwafashe umukobwa witwa Fina. Ubwe kuki Fina yavuye Kigali akajya Nyamasheke yarangiza akagaruka akajya yambaye umupira winuze twamenye ko arimo aratwikira hagati ya na Dr. M barimo baratwika ari agatwiko ibintu by'agatwiko rero nanjye ndi umunyembabazi ndi umubyeyi narabyaye ariko yaje bijambo rivuga ngo amafaranga abantu banyoherereza uri umukozi w'Imana twemera cyane ndanafasha muri rero nkubwiza ukuri nanafasha n'inkweto nkazikuramo n'isaha nkayikuramo bibaye na ngombwa n'umwambaro w'imbere nawe utanga uramukiza umuntu ariko iyo hajemo prank gukinisha abantu ntabwo mbijyamo umva njye ngiye kubwira nyine abo ngabo we mu by'ukuri n'ejo twanavuganye ndiyo pe urabizi ndabizi twaravuganye nanjye nkubwiye ko nivuganiye n'umuyobozi w'ibitaro bikuru nawe mwavuganye kandi ikindi n'uburyo ngo mwabikoze ntabwo byemewe n'amategeko ntabwo kamera zemewe kujya mu barwayi ahubwo public relation ya hospital ya Kibogora nareba nawe ashobora kubakurikira i Kigali wabonye ikiganiro cya Dr. Kanimba akora ikiganiro ari gutabariza abantu n'ibiki byose bamufasha ngo ajye kwivuza kiriya rwose mana yanjye sabe yakoze cyari kiri mu kuri yaragaragara icyo kiganiro ngubaze Dr. Kanimba buri 3,000 byo bine byo kwishyura mituweli hari indwara ya mituweli yo kujya urumva kujya hanze ntabwo bakoresha mituweli hari n'itari ya mituweli wabanje kubaza indwara arwaye Kibogora baracyafite ubushobozi bwo kuvura ibitaro byaguhaye se wenda imiti bamwandikiye ko mwari muzi yuko Kibogora badashoboye se mwamukuriye iki Kigali mukamwohereza Kibogora umva wenda wajya no kugerageza gukuramo company zinagiye company oya genda vuga abantu ntabwo mvuga company turi kuvuga ntabwo turi company turi kuvuga ahubwo mva nkubwire ndakumva cyane n'abanyamakuru benshi bakora ikiganiro bavuga company ngo Kibogora hospital ibiki n'ibiki mbere na mbere banze kuri iryo zina iyo company oya Kibogora hospital turayivuga kandi ikiganiro cyarabereye mu bitaro hospital cyabereye mu bitaro ariko ni mu bitaro Kibogora hospital Nyamasheke uwo bita public relation w'ibitaro cy'abashinzwe public relation Dr. w'ibitaro twivuganiye giye ubwanjye yitwa Dr. Bernard yavuze ko bitemewe ko kamera zitemewe kujya mu barwayi mu bitanda ngewe narinjiye ntanga ibyangombwa byanjye ndabwira ati public relation y'ibitaro n'uwuhe n'uyu nguyu ndamubwira ameze gutya nkorera ibi ngibi nkora itangazamakuru kimeze gutya nshaka gukora inkuru muri ubu buryo birakunda ndakubwiza ukuri akasogo ahubwo mva nkubwira ndagushimiye cyane ko ushatse kumenya amakuru y'ukuri ukareka ibihuha bari kubwira oya kandi ufite video umva video bya video umuntu ushobora kuri mu bitaro umunota umukaba urwaye undi ukaba uri muzima noneho twizere yuko ibyo kujya Faisal gutabariza amafaranga Faisal byarangiye kuko yakize cyakoze $1,000 abapfapfa n'abapfayo ngo bayohereze kugira ngo asohoke mu bitaro turagushimiye twagiye abapfapfa n'abapfayo ngo bohereze $1,000 cyuzure nyine banza wumve se nyine niba umuntu avuga ati $1,000 kitaruzura sindi busohoke ngo njye kujya kuyabikuza kandi kubikuza mu gihe arushaho kohereza amayero 100 akayohereza yanjye banyoherereza ataruzura $1,000 ntabwo nzajya kuyabikuza mukaye tukabona ari gusezera ati Kigali muzatsezerere bira nagatwiko ariko se bitebye vava kurwara umuntu ashobora kurwara
uzi ko nawe ugiye kwa muganga wababwira ati ndumva ameze gutya ugahinda urgence ikakwakira bitewe n'uburyo barimo barakumva bakaba bakuryamishe ku gitanda warangiza ukahindura indwara imwe wagira ati ndumva nafashwe gutya bagahindura indi ndwara ndumva nafashwe gutya ibitugu birandye ndumva amaguru mu mbavu hanje ndumva mu mitsi hanje ndumva ibi nibi urumva ni ukuvuga ngo bivuze iki uburimwo uragira urumva kandi ikindi nabire bavuga ngo imitari imwe arajya kuyikura hanze y'ibitaro kuki atagiye kuryama kuki atagiye noneho ngo bamusuzume bamubwire indwara arwaye n'imiti ajya kuryama mu rugo noneho iyo miti ajye kuyigura hanze ibyo ni ugusebya hopitari ni ugusebya ibitaro ni ugusebya leta y'u Rwanda ko bavura umuntu imiti bakajya kuyigura hanze ibitaro ubundi byari kukuvura imiti ukajya none se niba ibitaro bivura byaba bivura iki bitarimo biravura ngo bitange imiti gusuzuma basuzumye indwara bayikubwiye wabyumvise neza iyo usuzumwe bakakubwira indwara niyo mpamvu uzabona abantu bajya kwa muganga barwara bakajya kwa muganga bajya kwa muganga bakababwira indwara barwaye bakabandikira n'imiti icyo gihe bahita bataha ntabwo ari ngombwa ko bajya kuryama kwa muganga wabyumvise ubwo nibwo buryo na vava yakabaye akora akajya kuryama iwabo akajya ajya kugura imiti kuri farumasi kuko n'ubundi baba bamwandikiye iyo miti urabyumva hari abantu benshi ba indwara imwe umutwe umutima ndumva mbabara mu gatuza ndumva mbabara amavi ndumva mbabara ibi n'ibi kubera iki kubera tekinike diri kwa je kwa system kwa pra akaba ari kubeshya abaganga kubera prank azi ari gukina nyine urumva vava yinjiye arwaye ariko uburwayi bwahise buhinduka prank y'ibiganiro by'ubucuruzi muri hopitali ya Kibogora oya pastor ibiki ariko se wowe ibyo nkubwira ariko wowe ibyo nkubwira ni ibiki utumvaho bikaba prank y'ubucuruzi none se wowe ibyo nkubwira utumva ari ibyo nkubwira ni ibiki utari murumva wowe umurwayi ararwaye kamera zigiye kumukamera kwa muganga wabyumvise neza ibyo uwo public relation ya hospital ya Kibogora koko ufite uburenganzira ariko mwokagira cyabyo tujye tubyiho ufite iki uburenganzira bwo iki ariko mu murwayi ushobora kuza kumufatira baza uve public relation ahuza nuhuza amakuru y'ikigo no hanze ariko bitewe n'impamvu yabitangiye report urabyumva neza urumva ntabwo abarwayi baba barwaye ku gitanda cy'abarwayi kandi urabona hari muri maternité urabyumva neza urabona ni muri maternité naho babyarira ariko urumva nawe twabonaga kandi muri maternité banza wumve se ariko banza wumve communication turashimira ikoranabuhanga ry'u Rwanda turashimiranye kwa President wa Republika Paul Kagame kuba yongeye akagaruka niyo mpamvu nateye wabonye ko n'ubu umuti wanze kuvaho wabonye ko umuti wanze kuvaho kubera iki kubera ko ikoranabuhanga n'ubu tuvugana umuntu ashobora kwagira umuntu acyagira ati pa ati kana kageze hana reba burya ka video ati igihumbi cy'idolari kitaruzura ntabwo muzayakura bati ko mwari mwarashwanye se n'uriya uyu muntu wafashe video y'uyu muntu ashobora kuba yabonye ko vapa ari kubeshya akavuga ati video reka nyifate cyane nyiha abanyamakuru babone ko uyu muntu ari guteka imitwe urumva abatura urumva bari banegeranye banamaje batasha ati uriya muntu rero ati kuriya twaherukaga mwarashwanye byageze aturabona ati yari yarakoresheje indirimbo yanjye ati hanyuma niyo mpamvu byagize ariko twasabanye imbabazi ati niyo mpamvu ubona rimwe aranyitaho wabyumvise neza bivuze iki tekinike diru system i Kigali hari ibitaro bikomeye umurwayi ari i Kigali urabyumva neza asanzwe abi Kigali umurwaza ari i Kigali bafashe imodoka berekeje icyangugu bateze bisi kubera iki kubera yuko ibyo ntibari kubikorera i Kanombe hospital ntibari kubikorera CHK ntibari kubikorera Kibagabaga ntibari kubikorera Muhima hospital ntibari kubikorera Nyarugenge hospital bivuze iki rero hari cyatumye bagiriya bati dukora katendo bigende biti none ese bari mu bitani habasanga n'umuganga wenda uvuka hafi iwabo jewe noneho reka nkubwire ndi imbere y'Imana hari uburyo abantu bagira baca umugani mu Kinyarwanda ngo umubiri ubyara udahatse nibyo koko turabyemera nta utarwara kurwara ni indwara idateguza ariko ibintu bituma kamera isanga umurwayi ku gitanda muri hospital ibitaro bizi byizewe ibyo bintu ntaho mbizi niyo twahamagara Dr. Sabe Ministre w'ubuzima ntabwo yabitwemerera sifite nimero yese kwa muganga batangayo ibiganiro uhamagaye Ministre Sabe Sanzimana ntabwo yakwemera ko muri hospital
kamera ziyamo mu barwayi bagakoramo YouTube bagakoramo bari kwamamaza ariko n'ubuvugizi oya reka nkwereke damu reka tubikore twifate twebwe mu gitondo tumanuke tujyeyo dogiteri simvugana nawe tumugere tumubwe turi dogiteri twari tuje nk'abanyamakuru tuzanye kamera hari ibyo tuje kugira ngo tunyomoze byavuzwe muratwemerera dufate vava wabyumvise neza ntabwo yabyemera bivuze iki rero bivuze ngo ahubwo uyu public relation hospital ya Kibogora nawe afite ikibazo iki ngombwa iki gukora ubuvugizi cyo kwemerera abanyamakuru bagakora ubuvugizi mu bitaro ubuvugizi se manza uve none se hospital ibi bintu wowe urabyemera ngo hospital yavuze ko yabuze ubuvugizi yakeneye amafaranga yo kwivuza yabuze ariko bari bamubarira none se nyine bari bamubarira baramubariye none hospital yaramubariye aravuga ati umubare n'uyu nguyu dukeneye amafaranga naya aya ni yakenewe badusabya naya tumaze iminsi ni uvurirwa kuri mituweli banza wumve urumva umuntu asaba ubufasha afite yabarishije avuga ati banze ko nsohoka ibitaro aho noneho ni abantu bafatirana bakavuga bati nyamuneka tugoboke mu buryo ubu hakenewe amafaranga ya naye harabura ya naye fagitire n'amafaranga ya naye dore bihagaze gutya none uyu munsi watabariza umuntu ngo ngo noneho yambwiye ngo akeneye kujya muri Faisal wabyumvise Faisal niwe yikeneye cyane muganga wimuhereza muganga niwe wohereza ariko Dr. M yavuze ati rwose Faisal vava noneho yambwiye ngo ashaka kujya Faisal no hanze y'igihugu ubu se ahatari nuze we ni hehe se uyu mutwe ushobora kuba warazanye nande umumboni yawe no ushaka usoze ikiganiro reka dusoze umumboni yawe ni imitwe ishobora kuba yaremwe nande mu bantu bari kumwe na Vava hari Dr. M hari na Vava nuriya ngo ni ariko Dr. M yarampamagaye reka nze musomere umusomere saga twiko bashaka se saga twiko bashaka reka tutwike tumanuka twese kanda akanyenyeri kyohereza injyana Dr. Emmanuel ni Pastor Claude tuvugana ni Dr. Emmanuel kuri Dr. Claude nizere ko ariko wahinduye content uri gukora duhinduye waramamagaye ngira ngo byiburirwa gushakira ubufasha sheri wanjye nsanga sibyo uri gukora none se ikibazo ndi muri kamera nta kibazo ndi kukubwiza ukuri kw'ibyabaye sheri wawe akabazo noneho mwibarize kugira ngo tubone uko dusaba ubufasha hakeneye price y'amafaranga angana iki ibitaro birukiza bya Kibogora birukiza amafaranga angana iki transferi ni bihe bitaro transferi bamuhaye yabagiye kujyamo noneho tukavuga tuti si hafi y'umuryango azakenera kurya kenewe utuntu tw'umurwayi turaho total cost na amafaranga ngakenewe kuko urumva abantu tubabwiye ngo mufashe kanaka bagomba kuba badubaza bati na amafaranga ngahe akenewe turi bumufashe urabona ibyabaye kuri Dr. Kanimba cyagiye ku Isimbi TV bavuze ingano y'amafaranga reka ngusubize mu magambo makeya yego ubufasha uko bungana kose buba ari ubufasha watanga igihumbi watanga 200 watanga 100 ayo watanga yose ntangano y'umubare uhari kandi abamaze kuyatanga bamaze gutanga afatika ari kumufasha gusa haracyakenewe nande igihumbi cy'idolari cyaba kirimo wishinyagura uvuga gutyo ibyo nkubwiye haruguru ngira ngo wabyumvishe bana Dr. M ejo twabonye video byagaragaraga ko mwayikoreye muri hospital aryamye nibyo koko turayitegereza turayibona uravuga ati sheri wanjye humura aravuga ati nintagaruke Kigali ati rwose nasabye imbabazi umuntu wese nabana nahemukiye nta muntu n'umwe mfitanye ikibazo nawe ati n'Imana umwami wanjye namusabye imbabazi ati simbasha kweguka simeze neza nawe waratubwira ngo uti ntiyeguka ati noneho yambwiye ko akeneye kujya muri Roi Faisal yego muri aka kanya tugiye tubona video witurutse ikibogora muri hospital mu masaha atarenze isaha n'igice nta nubwo isaha n'igice byari bwagere
kuyihe cano oya nta cano ni video ijiremba mu birere izayizengurukira ati brebwe murimo muravuga ngo umuntu arembye ntiyeguka navuga yaratoye kuwa kangahe ati dore amagambo amaze kuvuga aravuga ati gewe amafaranga yanjye barimo baranyoherereza nataragira mu gihumbi $100 sinzajya kujya kuyabikuza hariho hose. ibyo ndi gukubwira ntabwo uri kubyumva icyo nakubwira ariko yego sibyo uri pasiteri sibyo kandi uri umuntu nubaha no mu kiganiro umaze gukora mu kanya uvuzemo ariko wowe nkuvuzemo ku rundi ruhande mvuga ati uranda mwubaha uriya mfite uburyo mwubahamo nk'umuntu w'umubyeyi sibyo manza wumve sibyo ko nta turo wari bwohereze ku mushumba ntabwo nifuza ko rero waguma muri ako gatebo k'abo bantu ngo ni ba Bosco n'abandi bose bari kuvuga ibintu batazi kandi bazi neza ukuri ko arwaye ahubwo bari kwishakira izo views bakoresheje kote negative nibyo navuze ni sheri wanjye ni kimenya bose sibyo yego wamuvugaho ingurumbi wamuvugaho inziza zose zirarebwa mwese kujya kumuvugaho imbi biramara iki wamuvuzeho inziza ko nzi ko nabyo biri burebwe bwana kuri umukwe wanjye ubizi washwanye n'umukobwa wanjye dore imbogo bagiti akamamagara ati niwe muntu twitabaje ngwino ube hafi nkababa hagati na sheri wawe nkagora niba urimo uratwika imari zagutwika niba udatwika mukwe wacu ukomera utera imbere uzakura ugejuru muzatera imbere muri byose kuki umwana wanjye yarwaye ntumbwire ngo umwana yarwaye ukarinda iyo umutegeranya Nyabugogo ntumenyeshe ibyo bintu. Aha urakoze cyane reka aho niho ndimo ndagarutse sibyo ngira ngo wahamagaye bagiti yego umusibe ejo uramubwira ati vava ararwaye ese twahamagara uriya muhungu akaza tukamusabira inkunga icyo kintu warakimwibwiriye bagiti bari turi kumwe niwe twakoranye n'ikiganiro uze kukireba bagiti naramuhamagaye ndamubwira ubizi ko arwaye kandi uranabizi neza utanashidikanya ko arwaye oya nari ntaramenya ukuri kwabyo uvuga ati rero urabona imbere ya kamera nukuri mbabarira umfashe cyangwa se ufite imodoka sibyo kandi ufite imodoka nziza ihangane iri joro urarugezeyo none uzagaruke kuri kamera ubabwira ati Dr. M si ibintu byoroshye ni ibintu byoroshye Dr. M jewe ndaje mbwire bagiti utwemerere wowe nawe tujyane je nawe na bagiti tugende tujye Nyamasheke urabitwemera tujyane na bagiti njyewe nta kibazo mfite rwose nta kibazo mfite nanjye nta kibazo mfite cyo kujya Nyamasheke hanyuma rwose icyo gihe nanjye nzamenya ukuri Bibiliya iravuga ngo nimumenye ukuri kuri kuzaba batura ariko mu gihe tukiri imbata z'abantu ntabwo turabatura igihumbi kitaraboneka oya igihumbi tuzagira cyabonetse cyangwa kizanarenge abo banyamakuru nagira ngo nabo mbabwire akiramubwira ni Daburu w'Impanuro TV sheri wi ntabwo tuzabikata ariko se Dr. M turakata niko turamusebya kuruta video ubwe yivugira ngo $1,000 nikituzura ubwo turi kumusebya kandi video ngiye kuyishyira genda yishyira hanze ukunda amafaranga ndayishyira hanze guteka mutwe bwanyu twabuvumbesha yego rata urasubiza nk'umwana witwaye urasubiza nka Emmanuel rata akebugereramo mugenzi wawe niko nawe ugererwamo kandi iyi si ngira ngo urayizi ntisakaye mvuge n'iki ngiki iminsi itereka inzovu mu rwabya urumva uri kubivuga wishimye uri kumushakiraho amafaranga kano kanya uvuga ibintu bitari ngombwa ariko nawe iki gihe harimo uzakigeramo byanze bikunze kuko ntabwo uri cyangwa yarakigezemo harya yaba yarakigezemo Imana ikakimukuramo Dr. M humura komera Pastor gusaba icyo ngusaba mbabarira bino bintu ndakubaha ndabivuze inshuro nyinshi ndakufite impamvu nkubaha naho abandi bagusuzugura ko nge mfite impamvu nkubaha ufite impamvu nyubaha yanjye bwite ku ruhande rwanjye nkubaha fata imodoka uzi Nyamata uze twicarane muri kamera nka sobukwe niba unyubaha nka pastor wubaha hanyuma none rero sasa unyibwirire ido nido twebwe tugira ibyo tuvuga sawa naribi ibyo nibyo biri butume nanjye mwivuguruza mu byo navuze sawa nta kibazo kabisa sawa Pastor nuko ibintu ko biri kuducana urumva nuko ari kurira
oya ceceka nawe urabizi jewe siyambona ceceka ntabwo yaza ngo ikunda kuba arimo ararira nyine none se prank bayikina bate nyine urumva isosi yaguyemo inshishi kandi urabizi isosi nziza iryoshye iyo inshishi udukoko tuguyemo urumva gutoraguramo kugira ngo ushyira ku munwa uhute ngo ugatoraguramo urumva bigutwara umwanya muremure cyane wo kugira ngo ugire ikintu uhandura kuramo imyanda mu isosi yego usaka wanasoza ikiganiro hanyuma reka tubwire abantu bakurikirana utwo tuvideo niba tureba ariko niba wakoze amakosa ukarwaye baza wumve jewe nemera kuva mbere hose ko yarwaye koko yagiye mu bitaro kuko hospital ntishobora kwakira umuntu utarwaye ariko noneho hari igihe umuntu ashobora kurwara indwara imwe agatakinda ibi nibi noneho iyi video y'uyu munsi igaragaza ivuguruza ibyo Dr. M yavuze ngo ararembye ararwaye ameze nabi ku buryo ubu yasabye ko tumujyana Faisal ubu si unujya Faisal murakoze cyane